Mu mpera z'Ugushyingo 2020 Safi Madiba binyujije ku rukuta rwe rwa Instagram yerekanye umuhungu yari amaze imyaka 5 yaragize ibanga. Abakurikiranira hafi imyidagaduro muri rusange basigaranye amatsiko yo kumenya nyina w'uyu mwana. Nka Slim Jesus Entertainment twaje kumenya ko umugore wabyaranye na Safi Madiba yitwa Rudahusha Clarisse. Hari amafoto menshi umugore yashyize ku mbuga nkoranyambaga ateruye umwana Safi aherutse kwemeza ko ari uwe, ndetse mu kwivuga uwo ari we yanditse ko ari mama wa Jaden Lion. Amakuru yizewe ni uko ubwo Safi yari amaze kubyarana na Clarisse yagize ibanga agerageza kubihisha ku buryo bukomeye kugeza muri uyu mwaka umwana yari amaze kuba mukuru. Abantu bazi iby'umubano wa Safi n'uwo babyaranye n'imbarwa, kandi bose iyo hagize icyo babaza bahuriza ku kuba icyo babitsa ari ibanga badashaka ko bizigera bigaragara ko ari bo barimenye. Umwe mu nshuti za hafi za Safi Madiba yavuze ko umuhanzi atigeze yifuza na rimwe ko uwo babyaranye amenyekana. Ku rundi ruhande hari andi makuru yizewe ko Niyonizera Judith yasezeranye na Safi Madiba nawe yamenye vuba aha ko umugabo we afite umwana hanze. Ubwo yavugaga ku mwana we, Safi Madiba ubarizwa muri Canada ari naho asigaye akorera umuziki, yagize ati ni umuhungu wanjye yitwa Niyibikora Jaden Lion, mu kanya ndongeraho Madiba, yuje imyaka 5 y'amavuko. Safi Madiba yavuzwe mu nkuru zitandukanye z'urukundo, azwi cyane mu nkuru na Butera Knowless, Umutesi Parfine na Judith Niyonizera. Uyu muhanzi mu mwaka wa 2017 yakoze ubukwe na Niyonizera Judith, umwana wabo muri uyu mwaka wajemo agatotsi, ndetse muri uyu mwaka Safi Madiba yatangaje ko atakiri kumwe n'uwo bashakanye. This is Slim Jesus Entertainment. Kora subscribe dukomeze tugendane 5 kuri 5. Mwibutsa ko n'ahandi uzigera ukura amakuru meza kandi yizewe atari kuri YouTube channel yacu Slim Jesus Entertainment. Kora subscribe dukomeze tugendane 5 kuri 5.